Ibiruri birura Hu hu hunga twaje. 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 Ibiruri Hu hu hunga twaje. Ibiruri Hu hu hunga twaje. Ibiruri birura Hu hu hunga twaje. Ibiruri birura Hu hu hunga twaje. Ibiruri birura Hu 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 hunga twaje. Ibiruri birura Hu hu hunga twaje. Ibiruri birura Hu hu hunga twaje. Mwami, rero urabona twashitse, twashitse ya ubwo nyakubahwa, rero tugiye kunyuziza akaririmbo umwami, umwami. Umwami wacu arakarama. Umwami, umwami. Umwami wacu arakarama. Umwami, umwami. Umwami wacu arakarama. Ya nyakubahwa, rero twarangije gushika indirimbo yacu. Yego, murakoze. Muri uyu mwanya muzi igikorwa twaje gukora uyu munsi. Gahunda nk'uko imeze uyu munsi, tugiye muri wa mukino bita mpangare nguhangare, sibyo? Yego mwami. Mwami. Niturangiza iyi gahunda, gahunda nirangira, turanyarukira mu gikari, barabarangije guhumuza amata, tujye kunywa. Yego mwami. Ubwo ariko ndakeka yuko abatware b'ingabo gahunda y'umutekano imeze neza. Yego Yego mwami. Mwami. Ariko twagize ikibazo cyacu mu bwami. Nacyo tugomba kucyitaho. Yego mwami. Mwami. Yego, mukuru w'ingabo. Watubabarira tugatangira? Umwanya ni uwanyu. Tugatangira igikorwa cyatuzanye hano, mwami. Umwanya ni uwanyu. Murakoze mwami. Turashika ahangaha. Nta kibazo, mwana mwicara aho ngaho, bana banjye. Murakoze mwami. Murakoze mwami. Cyo shika wegera imbere. Yego mwami. Yego mwami. Mwami, cya gikorwa wari wavuze cyo kuvuga ngo twa mbangare nguhangare, ubwo watubwira uburyo turi buze kubigenza? Nk'uko muri kubyumva rero, ijambo ati mpangare nguhangare ni ibintu biri kumvikana cyane. Kera ndabyibuka, jye na sokuru na data twakundaga gukina uwo mukino. Hari n'umukino twakundaga gukina wo gukirana. Ngo ndawuzi mwami. Iyi mpangare nguhangare nayo igiye kumera nko gukirana. Urahaguruka n'undi ahaguruke, muterane amagambo uri kumusyotora, maze urumva undi amuzamuriye isukari, aramwataka. Kumwataka ni gute? Uramufata amaboko, nawe gufata amaboko. Ubwo ufite imbaraga rero niwe uranesha uwundi. Yego mwami, twatangira. Umwanya ni uwanyu, babiri babiri. Urakagenda mu muhanda umaze ijisho mu muhanda. Namba gusa n'agacuma kambaye ikariso. Urambangaye. Wese uri gukora iki? Nawe uri kumbangara cyane. Dore ngo urasa. Usana n'akavurivundi wowe. Wowe usa n'imbwa kandi dufite kera yitwa Simba. Kubera ko iyo simba ari wowe wayororaga, nta niyo musa n'ubundi. Kandi njye mu rugo kandi duyifite, none ngo yebega umuntu usa nayo. Ejo muri twahurira mu muhanda, mbona usa nacyo ndagaso. Gakombe mu mabuno yanusa ya Yohana. Urakajya kirabiranya yaboreye hejuru mu nzima. Urakagwa muri wese. Urakajya mu by'ikombe n'indoki. Utangiye kumbangara. Nanjye utangiye kumbangara. Urakomeza kumbangara kandi turatangira kurwana. Twatangira aka kanya. Njyewe urakomeza kumbangara. Tubikomeze. Njye ntukajya umbangara. Mwami, urabona ko njye namushyitse hasi. Biri kumvikana muhagurutse. Umwanzi wawe iyo umaze kumutsinda uramusuhuza. Jya ku ruhande. Uwatsinze rero agiye guhangana n'undi, muhangarane, muhangarane mu buryo bwiza, muterane amagambo, muhangarane paka. Mbangare. Nguhangare ngo mutwe wawe bagana ivaze. Reba ukuntu usa n'akavurivundi. Bisa nabyo. Uzi ko wagira wonza mu matako y'imbwa. Nabyo bisa nabyo. Reba ukuntu uri kureba. Nabyo bisa nabyo. Ahubwo ngugendeye nabi wanamira. Uri kumangana nanjye. Komeza nanjye umbangare. Ubwo butuzi. Amatuza wowe ufite yahe? Bisa nabyo. Uzi ko wagira harimo amabere. Bisa nabyo. Amatuza wa. Ukomeje kumpangara. Noneho nanjye mbangare. Nguhangare. Uri kumpangara. Ngenda guhangara. Ndaguhangara nanjye. Uzajya umbangara. Ndaguhangara. Ereka ngenda umutware w'ingabo wanyu, ntimukajye mumbangara. Biragaragara yuko bose ubarusha imbaraga. Muri uyu mwanya wowe nk'uko uri umutware w'ingabo ufite imbaraga nyinshi zikomeye cyane, ariko se bibaye ngombwa ko watakwa n'abantu benshi wababasha? Nababasha mwami. Mwebwe abasore babiri. Yego mwami. Mumuhangare ari umwe. Yego mwami. Kandi mumuneshe, intsinzi ndayishaka. Ntabwo wambangara mwami. Musore wanjye. Yego mwami. Bahangara kandi nawe intsinzi ndayishaka. Kajya ibiryo birimo umunyu mwinshi. Dore ibinyo byawe. Ariko we ntabwo nagira borosa. Ndaborosaga. Reba ubu ukuntu aresha n'ifuni ihamba imbwa. Kurakabije. Erega njye ntabwo mwambangara. Ngaho. Tumuhangara te tumuhangare. Tumuhangare, tumuhangare. Mwami, nabahangaye mwami. Biragaragara yuko aba basore batangane turimo kuvuruganya bari buze kunywa ku mata. Biragaragara yuko bano basore batabasha no kugarika inzovu. Inzovu yo bayigarika nta mbaraga bafite. Nzabatoza mwami. Ibyo wabatosheje biri kugaragara, habuze n'umuntu n'umwe ugutera urushyi. Bazagenda babimenya gahoro gahoro. Ngani muhaguruka aho ngaho mwa basore mwe, nako ntabwo muri abasore, dore muri imbura abasore. Aba basore babiri mubajyane mu gikari. Bajya kureba za nyana tukazishyira mu ruhongore, tukajya kureba nawe mugabekazi. Yego nibyo mutware w'ingabo. Muri uyu mwanya tugiye kugenda mu rugendo, tugiye gusura umugabekazi. Yego mwami. Ubu ngubu ndakeka yuko bahumuje. Reka dushyike mu gikari tujye kunywa amata. Yego mwami. Ariko nkeneye morale. Ibiruri biruri. Unga twaje. Ibiruri biruri. Unga twaje. Ibiruri biruri. Unga twaje. Ibiruri biruri.